Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku mugore ushaka kwiyambura umugabo ngo amusubize inkwano, ese amusubiza izo yamuhaye cyangwa bareba agaciro kazo. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Iyo habayeho gusubiza inkwano igihe umugore yambuye umugabo, ahangaha harebwa inkwano zatanzwe akaba arizo zisubizwa. Harebwa inkwano zatanzwe akaba arizo zisubizwa. Ibi birangana izo nkwano ziramutse zariyongereye mu gaciro cyane cyangwa se zarataye agaciro cyane. Ibyo byose ntacyo byangiza kuri cya gikorwa, kubera ko iyo ari inkwano zatanzwe mu kintu runaka, icyo gihe icyo ngicyo nicyo kiba kigomba gusubizwa. Urugero, niba yari inka hasubizwa inka, niba yari isambu hasubizwa isambu, niba yari inzu hasubizwa inzu, kabone n'ubwo iyo sambu aho yari iri icyo gihe hari hafite agaciro, ariko wenda hakaba harataye agaciro, cyangwa se aho yari iri hakaba nta gaciro hari hafite, ariko ubu hakaba hafite agaciro. Ibi ngibi ni kimwe n'iyo hakoreshejwe amafaranga, niba ari 50,000 nk'uko byabajijwe mu kibazo, izo nkwano zikaba zaratanzwe mu 85 cyangwa se mbere yaho. Hanyuma uyu munsi umuntu agakenera gusubiza inkwano igihe cyose zikitwa umutungo, igihe cyose akitwa ayo mafaranga umutungo, icyo gihe izo nkwano nizo zisubizwa. Naho iyo yahinduye inyito y'umutungo, nko kuba wenda urugero yaramukoye amafaranga 2 muri 30 n'urugero, hanyuma uyu munsi amafaranga 2 akaba ntacyo kimaze, nta n'icyo yagura, icyo gihe ayo ngayo ntago aba akitwa umutungo. Icyo gihe hifashishwa abamenyi, hanyuma bakabaza icyakorwa. Naho iyo akiri umutungo ariko wataye agaciro, niyo abagomba gukoreshwa. Keretse wenda ziramutse izo nkwano zaratanzwe mu kintu runaka kigereranyijwe n'ikintu runaka, nko kuba yavuga ati ngukoye inka ariko ndayigukwa mu mafaranga 5,000, wenda urugero ariyo mafaranga inka igura, hanyuma uyu munsi inka ikobwa ikaba igeze ku 300,000, icyo gihe ahangaha nabwo ahangaha harebwa agaciro ka bya bintu byombi, kubera ko byose byari inkwano, n'inkwano zari inka ariko yavunjijwe amafaranga, nibwo umuntu ashobora kugaruka ku nka mu gihe ayo mafaranga atakibashe kugura inka, ariko nabwo ni igihe byemejwe mu nkwano akavuga ati ni inka ariko ndaguha amafaranga ayisimbura, icyo gihe hatangwa inka. Ariko iyo ari amafaranga yemejwe nk'amafaranga, hatangwa amafaranga cyangwa se umutungo nk'umutungo, hasubizwa wa mutungo. Wallahu a'lam.